Ngo ikintu yazize ni ibintu by'ama deal ngo yo kwamamaza miliyoni 7, ngo ni umukire wari ufite uruganda rw'inzoga nshyashya agiye gusohora. Noneho ngo uwo mukire rero ngo yafashe aba influencer abishyura mbere. Abishyura mbere avuga ati mu gihe akiri gushaka ibyangombwa by'inzoga ye ngo bayirebere ko yujuje ubuziranenge, we already yari yarangije kwishyura aba influencer bamwe na bamwe. Ubwo rero ngo mubo yari yishyuye ngo ni agapromota yari arimo. Ubwo rero ngo umujeni rero ngo yaje kwakira icyangombwa cy'uko inzoga ye n'ubundi ngo basanze hari ibintu byinshi cyane ngo iri kubura kugira ngo ijye kuri standard izacuruzwa i Nyarugenge. Ubwo rero ngo yakoze kuri agapromota we turaganira, ni umuntu wanjye wa hafi. Yari arimo aratumiza agapiriyusi rwose, ubu ngubu harashize nk'iminsi 20 n'ingahe atumije agapiriyusi. Ayandi yayanguriyemo intebe mu minsi ishize. Uretse gato. Andi ngo ejo ngo yakoze anniversaire, ngo azi ko haza abantu 20, haza abantu nk'ijana. Umukire rwose ngo yamucuritsemo ngo arayabura pe. Aravuga ati shaka ibindi bintu namamaze, atari kukumbwira ngo miliyoni zigera muri 7 nzuruka aka kanya ntabwo biri bukunde.